Uyu mukire wanjye ugiye kumukubita imirongo, yaravuze ati: "Ngiye G-Taff nta nkomfirima." Akankubita imirongo. Mwemereye kumumanaginga birara muri Canada, mwita Moses Ntwari. Witeguye kumukubita? Moses Ntwari, yeah. Moses Ntwari. Yeah. Witeguye kumukubita? Yongeye. Reka ngukubitemo instrument. Yeah, Moses Ntwari, yeah. Nuko man, k'ibyo byose ndashaka yuko maze inshuti managinga inote nkazibona, kandi inshuti bikagenda. Njyewe ndi umwana w'imihanda inshuti, mfite byose, mfite imirongo myinshi cyane inshuti, ndabikorwa, ibyo nkora byose ndabikorwa kandi neza cyane. Nageze aho kugira ngo njyewe nige neza, ibyose ndabikorwa kandi inshuti ndazamuka. Bakobwa beza cyane inshuti, njyewe ndabirinda bitewe nuko nta mwanya mfite wo kujya mu bakobwa, ndababona nkafitiye inshuti nkagira ubwoba. Ibyo nkora byose inshuti mbikora njyewe G-Taff Ntwari inshuti. Ndashaka yuko unama inote maze siza gusebya inshuti kuri stage, haba mu kwambara cyangwa se kugenda neza. Abakobwa b'amani, ibyo byose byose nzabijyamo. Ndashaka yuko umbera amanajya n'ibyo byose, ubuzima twabukomeza, imisozi tukabanuka n'abakobwa manswa mu buzima bwanjye bwose nshuti, ndabikorwa kandi shanda mfite byose. Niyo mpamvu njya ndashaka kugira ngo tubikorwe gushaka abagore kandi kwanjye njye sinabibasha. Ndashaka shaka nshuti, njye koko ndika ijoro n'amanywa, kandi njyewe ngenda ndika iyo ku mihanda nshuti, njyewe ndabikorwa, sinjye ndabikorwa, sinambara n'amakora. Ndashaka shaka shaka nshuti aho nakora, yeah. Wow, niko paka niyo kazi paka, nishakwambia lakini sio nenda pole pole, nishakwambia lakini nindapata chenye nataka. Kwa juu ya nini mbona hujanitizama? Nikipata simu mbona hujanitizama vizuri? Kwa juu ya nini mbona hujanitizama? Nishakwambia lakini mbona unapendeza pendeza, unapendeza vizuri, lakini nikikuona kwenye mimi gini sana kutakupisha meso ha, lakini njoo Kigali hapa Kigali, tunapisha pa Kigali kila nyama hati inakwambia, lakini unapata chenye unataka pole pole, lakini uzima hubwo nego mpade kugambye wanange toto fayo mbade nze kwagala nyona ya umwana mbade mugamye naye gotiye nyagala mbade nze kugambye wanange umbade unyigire nyo wachiba nange nzebye sono njagala mpisa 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 mama so nego mpade kugamye se twabikanyeta amajyeko ko kwata kwata.